Nshuti bavandimwe, bene data, ndabaramukije cyane. Amahoro y'Imana bane namwe, kandi Uwiteka abishimire. Umwami Imana bakomeze, ababere byose muri byose. Muri aka kanya tugiye kuganirira hamwe, tugiye kurebera hamwe amagambo nahaye umutwe uvuga ngo agaciro. Amagambo nahaye umutwe uvuga ngo: mbese uri uw'agaciro? Mbese waba ufite agaciro? Mbese waba uzi agaciro kawe? Ni ukuri birakwiye ko twimenya, ni ukuri birakwiye ko twisobanukirwa, ni ukuri birakwiye ko dusobanukirwa n'abo turi bo kugira ngo tubashe kumenya agaciro kacu. Rero nk'uko biri, agaciro k'umuntu kagaragara igihe ari mu bandi. Wowe utari mu bandi, uri wenyine, ntabwo bashobora kumenya agaciro kawe. Ariko uri kumwe nabo, ugendana nabo muri communauté runaka, muri sosiyete runaka, mu kazi runaka, ukora ibintu runaka, usengana n'abantu runaka, nibwo agaciro kawe kagenza gute? Kagaragara. Mbese ujya ugerageza guharanira agaciro kawe? Mbese ujya ugerageza kurwana ku gaciro kawe? Ijambo riratubwira ngo turabe agaciro gakomeye, turabe igiciro cyinshi, kuko twacungujwe amaraso y'iki? Y'igiciro. Nshuti muvandimwe, mwene data, mbese waba uzi agaciro kawe? Ku bagize amahirwe yo kunyura mu ishuri, tugiye kwibukiranya ku bintu twaba twarasomye, ku bintu twaba twarabonye. Noneho n'abataragize amahirwe yo gukandagira mu ishuri cyangwa se yo kugera mu ishuri, bakaba bagiriwe ubuntu, bakaba babashije kumva ubu butumwa, basobanukirwe n'iyi si turimo, n'ubuzima turimo, n'iyi mibereho turimo, ndetse n'uko ibintu bigenda hehe hano muri iyi si. Muvandimwe, menya ko uri uw'agaciro gakomeye cyane. Niba uri umusore, menya ko uri uw'agaciro gakomeye cyane, ntukiyandarike kubw'impamvu runaka. Niba uri umukobwa, menya ko uri uw'agaciro gakomeye cyane, ntukisuzugure, ntukipfobye, ahubwo uharanire kunamba ku gaciro kawe, kuko wagaheshejwe na Yesu Kirisito wagucunguje amaraso y'iki? Y'igiciro. Twebwe abana b'abantu ahanini ntabwo duha ibintu agaciro kabyo, ntabwo tureba ibintu uko biri, ahubwo tubireba uko tugenje gute, uko tumeze, uko twiyumva, tukaba ariko tugenza gute, twumva ibintu uko dushaka, uko ibintu bimera, tukaba ariko tubiha iki? Agaciro kabyo. Ukuri tukaguhakana, ibyiza tukabyanga. Ariko impamvu ibitera ni cya kindi kiri muri twe. Abantu ntabwo babona ibintu uko biri, ahubwo babibona uko bo bagenje gute, uko bari. Menya ko uri umuntu w'agaciro, menya ko uri mwiza, menya ko wihariye, menya ko uri ingenzi, menya ko ushoboye, menya ko nta muntu n'uyu n'umwe uhwanye nawe. Ndetse n'iyo Imana iri kukureba, ibona ko nta wundi muntu ugenje gute, uhwanye nawe hano kuri iyi si. Ntukisuzugure, uri uw'agaciro gakomeye cyane kandi uri ingenzi. Tugiye kurebera hamwe amasomo abiri twagiye tugira muri ubu buzima bwacu, n'uyu munsi tukaba tugikomezanyije nayo. Ku bakiri mu ishuri, ku biga n'abatiga, aya masomo ni ubuzima. Birakwiye ko mukwiye kuyafata neza, mukayiga, mukayasobanukirwa, mwamara kuyasobanukirwa mukanayasesengura. Ku bantu biga siyanse, ndabaramukije cyane, Imana ibagirire neza. Ariko mwirinde kuba aba scientiste ngo murenge Imana, mushake guhakana izina ry'iki? Ry'Imana. Tugiye kurebera hamwe isomo ryitwa chemistry cyangwa se isomo ryitwa chimie. Mu Kinyarwanda ni isomo ryitwa ubutabire. Ryiga ibintu bigiye bitandukanye, ryiga ku ma phénomènes agiye atandukanye: ihinduka ry'ibintu, gukorwa kw'ibintu, uko bakora imiti, uko babika imiti, uko wakora ikintu ukakibika igihe kirekire. Iri ni isomo rijyanye n'ibyitwa changement d'état de la matière, guhindura ibintu bivanye mu buryo bwabyo ukabishyira mu bundi buryo. Changement d'état de la matière ni uburyo ki ushobora kuba wafata ikintu cyari solide ukagihindura liquide, icyari liquide ukaba wagihindura gaz. Muranyihanganira, ndakoresha indimi z'amahanga, ariko ndaza kugerageza gutanga ubusobanuro. Nshuti bavandimwe, turareba irindi somo ryitwa biyoloji, cyangwa se isomo ryiga ku bijyanye n'ibinyabuzima ndetse n'ibitari iki, n'ibitari ibinyabuzima biboneka muri iyi sanzure yacu, biboneka hano muri iyi si. Rero bavandimwe, mutege amatwi, twifashishe ingero ebyiri. Bavandimwe, reka duharanire kugira agaciro kacu no mu mvange. Niga iri somo rya chimie, hari ibintu bibiri nshaka ko tugarukaho. Hari ibintu bibiri byankoze ku mutima igihe kirekire, numva buri gihe nshaka kuvugaho. Hari ibintu byitwa imvange, ariko izi mvange zikaba ziri mu moko abiri. Hari ubwoko bw'imvange yitwa homogène, hakaba n'ubwoko bw'imvange yitwa hétérogène. Ubwoko bw'imvange yitwa homogène ni imbusane y'imvange yitwa hétérogène. Mu Gifaransa baravuga ngo imvange ni mélange, cyangwa se bakavuga ko imvange ari iki? Ari ensemble. Biba mélange bitewe n'ibyo bavanze, bikaba na ensemble bitewe n'ibyo bagenje gute, bavanze. Ariko mu Cyongereza babyita mixture. Rero hari ubwoko bubiri bw'ibyitwa mixture, cyangwa se hari ubwoko bubiri bw'ibyitwa imvange. Hariho imvange yitwa heterogeneous ndetse n'imvange yitwa homogeneous. Mu Cyongereza aribyo bavuga yuko hari homogeneous mixture ndetse na heterogeneous mixture. Nshuti bavandimwe, bene data, ndagira ngo turebere hamwe iby'izi mvange. Nitumara kurebera hamwe iby'izi mvange, turagaruka muri ubu buzima bwacu, turagaruka muri iyi mibereho yacu, turebe mbese iyo turi mu ruvange, iyo turi mu rusobe, iyo turi mu badukikije, iyo turi mu batuzengurutse, iyo turi mu bigeragezo, iyo turi mu ngorane, twahuye n'ibyo byose, twivanze n'ibitandukanye, dusigarana agaciro kacu cyangwa biraza bigatwara agaciro kacu? Mureke dutangirire ku mvange yitwa homogeneous. Iyi mvange yitwa homogeneous, cyangwa se iyi mvange yitwa homogène, ni imvange nshaka kugira ngo mugenze gute, mbabwireho. Hari igihe rimwe na rimwe dufata ibintu tukabivanga n'ibindi, twamara kubivanga n'ibindi, bya bindi bigata agaciro kabyo bitewe n'ibyo twagenje gute, twabivanzemo. Bya bindi bigata agaciro kabyo bitewe n'ibyo bigenje gute, biri kumwe nabyo. Nshuti muvandimwe, mwene data, ndagira nkubwize ukuri: reka agaciro kawe ke kubura bitewe n'ibyo ugenje gute, n'ibihurimo. Reka agaciro kawe ke kubura bitewe n'ibyo uvangitiranyijwe nabyo. Nugera mu basinzi, agaciro kawe ntikabure kubera ko wageze mu basinzi. Nugera mu basambanyi, agaciro kawe ntikabure kubera yuko wageze muri abo. Nugera mu bantu batavuga ibinezeza, biyandarika, ntiwiyandarike kuko wageze muri abo bantu. Iyi mvange, iyo dufashe ibintu tukabivanga muri iyi mvange, ikintu cyose gita agaciro kacyo, gita umwimerere wacyo, gita nature yacyo, kirahinduka, kikisanisha n'ibindi, kigashaka gusa nabyo, kigahinduka uko cyari kimeze, ntikibe ariko kigomba kugenza gute, ntikibe ariko kiguma. Aha reka mbahe urugero y'iyi mvange yitwa mixture. Uramutse ufashe amazi ukayavanga n'amata, nyuma yo gufata amazi ukayavanga n'amata, ukongeramo indi mvange y'igikoma cy'ibintu runaka, ukavanga, ukavuruga, ntabwo ushobora gutandukanya amata n'iki, n'amazi. Ntabwo ushobora kongera gutandukanya amata n'iki, na cya gikoma. Biba solution itabasha kugenza gute, gutandukana. Biba imvange itabasha kugenza gute, gutandukana. Bigatuma amata atakaza agaciro kayo mu mazi, bigatuma amata atakaza agaciro kayo mu gikoma, bityo bikaba imvange. Uramutse ufashe ifu y'amasaka, uramutse ufashe ifu y'ibigori, uramutse ufashe ifu y'imyumbati, uramutse ufashe ifu ya soya, ukabivangavanga, wamara kubivangavanga ugashyira hamwe, ugakubita, ukavanga neza, bibyara imvange yitwa homogène. Iyi mvange ni ukuvuga ngo buri kintu gita agaciro kacyo mu kindi. Ifu y'amasaka ita agaciro kayo mu ifu y'imyumbati, ifu y'imyumbati ita agaciro kayo mu ifu ya soya. Buri kintu gita agaciro kacyo mu kindi. Ahangaha ikintu gishobora kwiganza ni igihe wavanze udakurikije icyo twita ratio, cyangwa se udakurikije icyo twita urugero. Nimba wari kuvanga ikiro ku kiro, ikiro ku kiro, inusu ku nusu, ntuba ariko ubikora, ukaba wenda wafashe ikiro cy'ubunyobwa ukakivanga n'irobo y'amasaka, ukakivanga n'irobo y'ifu y'imyumbati, ikiri buze kwiganza ni icyagiriwe ratio cyangwa se ni icyashyizwemo ku rwego ruganjije iki ibindi. Icyo gihe nibwo agaciro k'icyo kabasha kugenza gute? Kabasha kuboneka, kubera yuko cyo n'ubundi kirimo bwikube ugereranyije ndetse n'iki n'ibindi. Ariko uko byagenda kose ntabwo wagitandukanya n'iki n'ibindi. Iyi mvange ni imvange mbi cyane. Iyi mvange imeze nkatwe muri ubu buzima. Hari igihe tugera mu bantu bagatwara imico yacu, ahubwo tugafata imico yabo, tukagera mu kigare, tukagera mu itsinda ry'abana banywa itabi, ry'abana b'abasambanyi, ry'abana b'abasinzi. Ariko nshuti bavandimwe, aho kugira ngo tubasige imico myiza twari dufite, bakadusiga imico yabo, bakatuganza, tukaba recessive aho kuba dominant. Nshuti muvandimwe, reka nkubwize ukuri: emera agaciro kawe kaganze ahantu aho ariho hose, kaganze mu bibazo ibyo ari byo byose, kaganze mu itsinda iryo ari ryo ryose. We gutakaza agaciro kawe bitewe n'abantu ugenje gute uri kumwe nabo, we gutakaza agaciro kawe bitewe n'igihe ugenje gute ugezemo, bitewe n'ibyo wabuze, bitewe n'ibyo utari kubona. Reka agaciro kawe gakomeze kabe iki? Kaba agaciro kawe. Mu mfubyi agaciro kawe kabe agaciro kawe, mu bapfakazi agaciro kawe kabe agaciro kawe, mu nzu y'imbohe agaciro kawe kabe agaciro kawe, uri mu isoko agaciro kawe kabe agaciro kawe, uri mu nzu y'Imana uharanire ko agaciro kawe gakomeza kakaba iki? Agaciro kawe. Nshuti muvandimwe, witakaza agaciro kawe bitewe n'abo ugenje gute, n'abo uri kumwe nabo. Mwene data, reka nkubwire, iyi mvange iteye ubwoba. Icyo uvanze muri iyo mvange gita agaciro kacyo kiri kumwe n'iki n'ikindi. Icyo nagusaba nanjye nisabira ni uko utatakaza agaciro kawe bitewe n'abo wagenje gute wahuye nabo, bitewe n'abo uri kumwe nabo. Reka uhorane agaciro kawe kuko uri uw'agaciro, kuko ikibihamya, kuko ikibisobanura ni uko wacungujwe amaraso y'igiciro cyinshi cyane. Uwiteka kugirire neza. Imvange ikurikiraho ni imvange yitwa hétérogène. Iyi ni imvange nshaka kugira ngo usobanukirwe. Iyi ni imvange nziza cyane. Ni imvange ushobora gufata amasaka, intete zayo, ukayavanga n'intete z'ibigori, ukayavanga n'intete za soya, ukayavanga n'intete z'umuceri. Ariko iyo ubivanze, buri kintu cyose kigumana agaciro kacyo mu kindi. Amasaka arakomeza akaba amasaka mu bigori, ibigori birakomeza bikaba ibigori mu myumbati. Ndakubwiza ukuri ngo urabivanga, niyo wavanga uburyo butandukanye burenga 10, buri kimwe cyose gisigarana agaciro kacyo mu kindi, kandi buri kimwe cyose wabasha kugitandukanya mu kindi. Nshuti muvandimwe, ni iki gituma uta agaciro kawe? Ni abo muri kumwe? Ni abaturanyi bawe? Ese ni abo mwigana? Ese ni abo mukorana? Ese ni umufasha wawe? Ese ni urubyaro rwawe? Wita agaciro kawe. Haranira guhorana agaciro kawe mu bintu byose, mu baturanyi bawe, mu bagukikije bose. Muri iyi si turimo tumeze nk'abari mu mvange, tumeze nk'abari mu bigeragezo. Niba ugize ibyago, niba ugize ingorane, wita agaciro kawe bitewe n'iki? Bitewe n'ibyo uri kubona. Mwene data, twiga biology, twize ikintu cyitwa genetics, twize ikintu kijyanye no gutubura no gufata ibintu bikororoka. Hari ikintu nabonye cyitwa génétique, aho ushobora gufata ikintu ukagihuza n'ikindi, ariko urubyaro ruzaboneka rukazaza ari urubyaro rusa n'ikintu kimwe gutandukana ndetse n'iki n'ikindi. Ahangaha haba habaye ikintu cyitwa dominant, hakaboneka n'ikindi cyitwa recessive. Muri ubu buzima ushobora gufata ururabyo rufite ibara ritukura, noneho rwa rurabyo rw'ibara ritukura ukarubangurira ku rundi rurabyo rufite ibara ry'umuhondo. Noneho nyuma y'igihe ururabyo ruzavuka kuri za ndabyo zose ugasanga rwafashe ibara. Ibara rigenje gute? Ritukura. Icyo gihe rya bara ry'umuhondo ryaganjijwe na rya bara rigenza gute? Na rya bara ritukura. Icyo gihe ibara ritukura ryabaye dominant, ryaganje umuhondo. Umuhondo wahindutse icyo twita recessive. Muvandimwe, muri ubu buzima, muri ibi bibazo, muri ibi bigeragezo, muri iyi nzira y'agakiza, aho dushaka kumaramaza, aho dushaka gusanga Yesu Kirisito, aho dutera intambwe tuva muri Egiputa y'ubusambanyi, y'ubusinzi, y'ubugome, y'uburaguzi, y'ubugambanyi, y'ubugizi bwa nabi, haranira kuba dominant, haranira gutsinda, haranira kujya ku ntego, haranira kugera imbere. We kuba recessive, muvandimwe. We guta agaciro kawe mu bibazo, we guta agaciro kawe mu ngorane, we guta agaciro kawe mu bigeragezo. Ntuterwe ubwoba n'abo muri kumwe nabo, ntube ari bo uhanga amaso, ntube ari bo wiringira, ntube ari bo wishingikirizaho, ntufate imico yabo kuko uri kumwe nabo, ntiwanduzwe nabo kuko uri kumwe nabo, ahubwo uharanire kubika agaciro kawe muri wowe, uharanire kuba wowe by'ukuri, uharanire kuba wowe by'umwihariko, uharanire gutsinda, we gutsindwa, uharanire kuba dominant, we kuba recessive. Uwiteka akugirire neza, Umwami Imana agukomeze, akongerera agaciro, akongerera imbaraga, akwambika amaboko muri byose. Umwami Imana akugirire neza mu bishoboka byose. Amen.